Muraho neza mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha n'umwanya tubagezaho amakuru agezweho akaba haza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Abakorera ku iposta yo mu mujyi wa Kigali babangamiwe n'umugabo bahohotera ngo yitwaje ko ngari maneko, naho mu murenge wa Muhima umuturage yambitswe amapingu asohorwa mu mitungo ye. Abaturage bavuga ko ikibyihishe inyuma ngo yaba ari ruswa. Turaza kunyarukira kandi no hanze y'u Rwanda aho raporo y'ikigo cy'ibipimo by'umutekano muri Kivu yagaragaje ko imitwe y'inyeshyamba igera ku 122 kuri ubu ari ibarurwa mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Naho igitero cyagabwe na Boko Haram mu majyaruguru y'uburasirazuba bwa Nigeria cyahitanye abantu bagera kuri 16 barimo n'abana bakinaga umupira w'amaguru. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola ni kumwe na Irene Ismail ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Polisi y'u Rwanda imaze kwirukana abapolisi 386 ni mu mezi ane gusa kuva mu gushyinga umwaka ushize kugera muri Gashyantare uyu mwaka. Icyemezo cyo kwirukana aba bapolisi cyasohotse mu byemezo by'inama y'abaminisitiri yateranye kuwa 16 Gashyantare uyu mwaka turimo. The East African dukesha iyi nkuru ivuga ko mu bapolisi birukanwe abagera kuri 18 bari bafite ipeti rya senior sergeant, 104 bafite ipeti rya sergeant, ni mu gihe abandi bari bafite ipeti rya caporali ndetse n'abapolisi bato. Uyu mubare ukubye hafi inshuro 6 w'abapolisi bari birukanwe hagati ya Mutarama ndetse n'Ukwakira umwaka w'2020. Nubwo nta mpamvu iramenyekana yirukanishije abapolisi, iteka rya minisitiri ryabirukanye rishingiye ku ngingo ya 69 na 70 za sitati yihariye igenga polisi y'u Rwanda igaruka ku kwirukana kw'abapolisi nta nteguza ndetse no kwirukanwa mu buryo bwa burundu. Bikekwa ko abagera ku 146 mu bapolisi birukanywe aba bazize amakosa y'imyitwarire, ni mu gihe abandi bagera kuri 240 birukanywe nta nteguza bashobora kuba barataye akazi cyangwa se baratanze amakuru atari yo mu gihe cyo kwinjira mu gipolisi, kuba se babuzwe n'itegeko gukomeza imirimo yabo cyangwa se bakaba batarazamuye mu ntera inshuro 2 zikurikiranya. Ku kwirukana abapolisi biri muri gahunda ngari y'urwo rwego yo gukomeza kubaka polisi ikora kinyamwuga kandi itarangwa mu ruswa. Ruswa ni kimwe mu bikomeje kwanduza isura nziza ya polisi y'u Rwanda, kuko uru rwego muri raporo zitandukanye rukunze kuza mu mbere zakira ruswa nyinshi kurusa izindi. Raporo ya Transparency International Rwanda iheruka yongeye kugaragaza polisi nka rumwe mu nzego zakira ruswa nyinshi kurusha izindi muri rusange. Mu yandi makuru twabateguriye, abakorera ku iposta yo mu mujyi wa Kigali ngo babangamiwe n'umugabo ubahohotera ngo yitwaje ko yaba ari maneko. Ubuyobozi bw'umurenge wa Nyarugenge bwatangarije BTN TV kuko ntawe ugomba kwitwaza urwego akorera bakaba yabangamira abandi. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubaze mugenzi wacu Celeste ntawe irusha amaboko. Bamwe mu baturage bakorera hazwi nko ku iposta ni mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge baravuga ko babangamiwe bikomeye n'umuntu bashyira mu majwi bavuga ko yitwa Peter ngo ni maneko nk'uko ngo abyiyita, ubundi ngo akabahohotera yitwaje ko ngo yaba ari maneko. Ibibazo bitandukanye aba baturage bakorera cyangwa bagenda kuri gice cyo ku iposta mu mujyi wa Kigali mu mujyi rwagati baba bavuga ko ngo buri wese kizi. Abo twaganiriye nabo bati ku mpamvu z'umutekano wacu nimuduhindurire amajwi ndetse amashusho yacu nimuyagaragaze kugira ngo turebe ko twamara kabiri, kuko ngo nugohoterwa gusa kandi hitwaje icyo umuntu akora. Mu kiganiro kirekire twagiranye badutangarije ibi bikurikira. Mbogamiye duhora n'azana ku iposita ni z'umuntu cyane cyane banitwaza bakora leta kandi babesha. Umuntu witwa Peter ukunda kumwita Jaja kandi ngo ni umugande arabyemeye anakora umugande akavuga kandi abyitwaza ko akorera kino gisirikare cy'u Rwanda FPR mbere kiyatera ngo yarimo ngo abantu bakore nabyo abantu ko yari retena arabangamiye abantu hano hano ariyenza ngo bamuhaye avuga ko ngo leta yamuhaye ko ayobora iposita
kuri iyo bora bwo gutanga makuru atubabangamye inzego zitandukanye aravunja yafuze ama telefone arakubita nta musirenga atarwanya hariya mumbazi n'abantu benshi hano barabizi n'abatabizi arabangamye atubangamye cyane atubangamye twaje kuri leta kuko niyo again kazi n'umuntu yaca guhata n'umuntu atayihamagaje polisi bahamagaye polisi kenshi aho yagiye muri ribe arwaye n'abantu bakajya kumurega aragenda ajyanye yagiye kubabeshyera ngo nabaje ngo iyo mashini ngo telefone zibwe hanyuma za telefone yaje kwigusha telefone yo kubibazo bitandukanye by'ubukera cyangwa iki yarangiza agafata nk'iyo telefone agatayifata ngo ingingo ni ijurano akagera muri ribe ribe katayirekura ati umufatiye iki ati ntabwo ntacyo afite telefone gushakishwa bakamurekura basa ubwo yabonye akajagari hano ku iposita hari leta hari polisi niho mureba hano leta polisi ziruzuye hano barahuzuye inzego zitandukanye za polisi zirahari z'umutekano zirahari wese mutubarize gusa uwo muntu ashinzwe iki muri leta kuko arabangamye cyane mujya mumubona anarwana hano intambara iba yavutse uyu munsi nawe ze byari byinshi akuzabimenya aribyo kuko atubangamiye cyane twazi icyo ari cyo twe tuzi ngo ni fomo ariko ntabwo usibye kumva bivuga ntabwo tubihagazeho icyakora we ni umuntu wiyenza nk'ejo bundi hari ikibazo cyabayeho njyewe ubwanjye twagiranye ikibazo umuntu wanjye arambwira ati ufite ubukene ufite telefone hano ndashaka ko naza ukamfasha kuyigurisha nkareba ko nanjye nakemura utubazo tumwe na tumwe ufite ucuruza telefone ze njyewe ngo ntabwo ncuruza telefone gusa ahubwo nuko mazi nari ngiye kumurangira aho ayigurishiriza we yaraje gutya twinjira mu isoko tujya kugurisha telefone ubwo nagiye kubona mbona uwo mugabo araje w'icyo yakoze yashatse kutwambura iyo telefone avuga ngo telefone ngo ninjurane kandi mu by'ukuri telefone yari yacu yari iPhone 6 harimo na iCloud y'uwo muntu buri kimwe cyose tukimwereka ko ari ikiwe icyo yakoze yashatse kudushikuza telefone ngo kugira ngo nyine ngo ayitware ngo ninjurano njyewe ndagumana telefone nanga kuyimuha niho uwo mwana babona ko bikaze ahita yirukanka icyo yakoze yaransigaranye asigara amundagura nanjye nshakisha uburyo kinamwishikuza nkagenda ariko bikanga ahamagara abasekirite nibwo bahise banjyana kuri ribu barafunga ngo niba telefone ngo ubujura bwa telefone bahita banshyiramo ubwo ngubwo namaze mo nk'amezi atatu yose kandi ndengana mu by'ukuri nta bintu by'ubujura. Nyuma yo kumva ko hari umuntu ushobora kuba yitwaza icyo ari cyo cyangwa se akazi akora agahohotera abaturage cyangwa se abakorera ku gice cyo ku iposita twifuje kumenya icyo urwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB rubivugaho inshuro zose twagerageje kuvugisha umuvugizi wa RIB ntabwo yigeze atwitaba kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru hagati ariko kuko abaturage batubwiye ko n'iki kibazo ngo kizwi cyane cyane ku rwego rw'umurenge n'akarere ka Nyarugenge nk'umurenge wa Nyarugenge ahabarizwa iki gice cyo ku iposita twavugishije Madame Hidaya n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyarugenge ku ruhande rwe yadutangarije ko ntabaramugezaho icyo kirego cyangwa se icyo kibazo nubwo bo ubwo twaganiraga batubwiraga ko ngo abo kuri ribu ya Nyarugenge bakizi gusa ariko uyu muyobozi cyangwa se umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyarugenge yongeye gusaba abaturage bashobora kuba barahuye n'iki kibazo kuretse no kuba yakwitwaza ko ari maneko umuntu wese waba ukora mu kazi runaka ko ariko kose ntawe ugomba kwitwaza umwanya cyangwa se urwego ariko ngo wahohotera abaturage ko ababa barahuye n'iki kibazo bakwegera polisi ikabafasha nk'uko yabidutangarije ku murongo wa telefone ntabwo ngewe umuntu muzi aba kubera ko ku rwego rwacu niba niyo yaba ari na maneko ntabwo aba ari abantu twe tuzi nta n'umuntu ugeze angezaho icyo kibazo ntabwo nangira ngo nabasha kuguha amakuru afatika inama nabagira ni uko bagana ubuyobozi bakiyambaza polisi niba koko abahohotera bagatanga n'ikirego uwo muntu agafatwa agakurikiranwa no kuba ashaka gusiga isura mbi ubuyobozi ahohotera abaturage yitwaje ubuyobozi ibi nanone kandi bigahura n'uko hari bamwe nanone baba bakora muri izo nzego akenshi ugasanga biyitiriye umwanya cyangwa bitwaje urwego bariho bahohoteye abaturage icyo aba baturage bakorera ku iposita basaba ko cyagahumbye guhagurukirwa mu maguru mashya ubundi bagakora batuje kandi batekanye ku bakorera ku iposita mu mujyi wa Kigali bavuga ko babangamiwe n'uwiyita maneko nari Celestin Abyirusha amaboko BTN TV
Muyandi makuru twabateguriye reka twerekeze mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge aho umuturage witwa Sindayiga ya Martini yambitswe amapingu maze agasohorwa mu mitungo ye abaturage bakavuga ko nta kindi kibyihisha inyuma ngo ahubwo ari ruswa bagaheraho basaba ko nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ariwe wabafasha gukemura iki kibazo ibarushimuhe biho iki Kevin Christian arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye Ubwo BTN TV twageraga ibi byabereye mu kagari ka Rugenge abaturage batangaje ko yasohorwaga mu mitungo ari we Sindayiga ya Martini iyi mitungo ari gusohorwamo ari yahashingiwe kukuba imwe yarayihawe nk'inkuracyobo ndetse nirage ibyo bavuga ko banabisinyiye bahari ndetse n'inyandiko z'ibyemeza zihari bakatangaza ko impamvu atarenganurwa ari ruswa ibiri inyuma dutangajwe no kubona bamwambitse amapingu ikibyije inyuma ibi bintu bishaka kuba birimo na ruswa kuko umuntu yaraburanye aratsinda baramugura buri gihe None baje bamwambika amapingu aho bitashobora kugaragara ko harimo na ruswa ni hehe Yihishema ruswa kuko nta kuntu umuntu abutswe uburenganzira iwabo yarahavukiye yarahawe n'ubwo burage akanashyingura papa we n'impapuro zimura rwo barazifite n'uburage arabufite arahari umukecuru ngo yaramanutse uyarabizi byose zisinyeho n'abaturage bo mu Kiyovu bose urebye harimo ruswa harimo akarengane ka ruswa kugira ngo umuntu agomba kurenganurwa n'abaturage bahari bakamurenganura bitihisha inyuma bakagira abaturage babizi babuze cyangwa rwose ndayumva ibijyanditswe n'umuyobozi isaha byandikishije ajye humeka hanyuma rero umubyeyi mubi asiga umurage mubi buriya ni ibintu byatewe na nyina waba birababaje cyane rwose bamwambitse amapingu kuko yagize ati ni za ruswa urahakana ko za ruswa zacitse ziracyahari ntarenganurwa iyo bashaka kumukura muri iyi nzu iyo bamusubize inzu ye yayihaweho inkuragobo kandi byanditswe n'umuyobozi nta mpamvu rero zo kumubwira ngo baramumenesha kubera iki akwiye kugira ijambo nk'uko yari yarahawe ijambo nini wowe mutwara aha ngaha nk'uyu muryango uyu mwana Marite niwe wahawe ubutwara aha ngaha urumva bamwise na nyina amwandikisha ku nzu iri hariya ku kagari baramwirukana nabwo bamusohoye nko kuriya nk'uko basohoye biriya bintu baraje kubera kumugura ibintu babita hanze baramugura kandi amaze kubaka iyo nzu yarayigize neza njyewe icyo nifuza ni uko nifuza yuko mwamurenganura nawe agahabwa aya mazu yari na se ndashaka ko mumurenganira agahabwa amazu ya se na nyina niwe mukuru bagiye bamugura yaraburanye ntabwo atageze arafite impapuro arafite iki no kwa Kagame yagezeyo uraba kombiye kuki ibinyendera ari byo byatwara ibi byose kandi mukuru we yabaye interahamwe ahangaha yari yambaye toni bahamagare Masengo baramushinjije hariya muri gacaca nari mbari acika gacaca none ari muri ngora kuki mwashyigikira abantu b'interahamwe uyo ntacyo yakoze ni ukubera iki ni mu muhumutwa nibamuhe inzu biragerayo nanjye nzajya kumuburanirayo ni rwose kwa Kagame none se si impazi muri perezidansi hariya si impazi se nzajyayo kabisa nazisinyeho nari umugabo banatangaza kandi ko batiyumvisha ukuntu witwa mugabo wa Shema Dieudonne bakunda kwita Dodosi ari nawe ubiri inyuma yanagiriwe neza muri uyu muryango nyamara nyina Mukansanga Theresia yaramubyaranye na Sungura Etienne abaturage bakibaza uburyo yagiriwe neza n'umuryango ukamwemera akaba ashaka kuwitura kuwangaza bikabayobera nyamara uri kurenganwa yari uhagarariye uyu muryango aho kugira ngo baze bafite icyo bamubaza bo baje bazanye amapingu bayamwambika ngo nk'umuntu wabohoje ngahantu ngo none ngo nabisohokemo vuba vuba icyo rero nicyo kibazo abaturage magingo aya bafite baturanye n'uwo musaza imyaka myinshi bamwambitse ipingu na karengane gakomeye cyane na karengane umutungo nuwo kwa se Dodosi yaje arumuzana no hano Marite papa ajya gupfa yamuhaye inzu y'inkuracyobo ndumva muri leta mushobora kuba mwemera inkuracyobo ngo hari n'umurage umurage yamuhaye yaramubwiye ngo igihe havutse ikintu runaka
agomba gufatanya n'uwo mukadata bakagikemura. Byinshi kuri iyi nkuru muraza kubikurikira mu makuru yacu ataha. Kadukomereze amakuru twabateguriye mu karere ka Rubavu. Inkongi y'umuriro yibasiye ikigo cy'amashuri cya Gisenyi Adventist Secondary School, maze hashya icyumba cy'abana b'abahungu aho bararaga, bikekwa ko inkongi yatewe na sirikwi y'amashanyarazi. Iyi nkongi yabaye ahagana saa 8 n'igice z'ijoro ryake mu Rukerera, kuri iriya shuri riri mu kagari ka Kivumu mu murenge wa Gisenyi mu karere ka Rubavu. Inzira arama abana b'abahungu bagera kuri 66 niyo yahiye, ariko Imana ikinga akaboko ntihagira umunyeshuri uhiramo. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisenyi yatangaje ko ubuyobozi bw'akarere ndetse n'inzego z'umutekano ngo bazindutse bajya guhumuriza abanyeshuri. Doroto ari yahiye n'inzu yari ishaje. Ubuyobozi bwavuze ko ikigo cya Gisenyi Adventist Secondary School ngo gifite icumbi rishya ryahise rishyirwamo abanyeshuri bagera kuri 66 bararaga muri iyi nzu yafashwe n'inkongi y'umuriro. Reka dutumikira abadutumye, turagaruka mu kanya n'andi makuru twabateguriye. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi, harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemira akangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharopante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo, kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology, bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gito umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube, twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga ibihumbi 10 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788049964. Bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na Rego ishami rya Remera. Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wowe wategesheje iki kirungo cya Sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo asante, kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo asante ni waruzi ko watumiza smartphone ya gahebuzo muri Tecno Yes Phone tukayikugeza hiwawe. Hamagara 0788213125 utumizi yawe tuyikugeze mu kanya nk'ako guhumbya. Ndavuga Come on 16S na Come on 16 Premier ikesha amafoto kubwa megapixel 64, ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion, ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose, ramu y'amajiga 8 na android ya 10. Tunagufitiye izindi nka Come on 15 na Come on 15 Premier, Sparks 5 na Sparks 5 Pro, Pufwa 4 ibika umuriro iminsi na yose n'izindi nyinshi. Tugushyirira amatigirisi na aplikasiyo zose hifashishijwe imashini yabugenewe, tukanaguha garanti y'amezi 13. Uguze wese tumuha interineti y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye. Wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza, ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone, na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center.
igurira ibikoresho bya informatique na electronique muri Planet Innovation. Ukeneye computer zigezweho, kamera zifata amashusho HD, servers, projector, CCTV cameras, antivirus, computer accessories. Sibi gusa, kuko asanga kandi IT solution, web designing, office supplying, software solution na networking supplies. Dusange mu mujyi rwagati imbere y'inkuru nziza cyangwa uduhamagare kuri 0785 61 94 95 cyangwa 0788 977 005. Planet Innovation, we offer good service and sell best products. Ese waba urimo gushakisha akazi, nawe waba wararambiwe ubushomeri? Ese uribaza aho wahera ushaka akazi? Dore igisubizo: ni job invite. Jya kuri internet wandike www.jobinvite.com. Urahasanga utuzi twinshi cyane tugutegereje, maze nawe ubone amahirwe yo kubona akazi. Muri Job Invite duhuza abakoresha n'abakozi. Wizarira kuko akazi kose kagira itariki ntarengwa yo kugasaba. Igihe cy'amahirwe yawe ni iki? Jya kuri www.jobinvite.com. Kubindi bisobanuro wahamagara 0785 34 66 66 cyangwa 0733 391 9068. Job Invite, inzira yizewe iganisha ku iterambere. Ikaze mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tugiye guhera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Raporo y'ikigo cy'ibipimo by'umutekano muri Kivuke ST yagaragaje ko imitwe y'inyeshyamba igera ku 122 kuri ubu ari ibarurwa mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko mu ntara za Kivu zombi, muri Ituri ndetse na Tanganyika. Iyi raporo yashyizwe ahagaragara kuwa 22 Gashyantare 2021, ivuga ko imitwe 11 yitwaje intwaro yabaruwe mu ntara ya Ituri, 46 mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, 64 muri Kivu y'Amajyepfo, ndetse n'imitwe 9 yo mu ntara ya Tanganyika. Iki kigo kivuga ko ubugizi bwa nabi bwinshi bukorerwa muri Kivu butizwe umurindi no gushaka kubaho kw'imitwe yitwaje ibirwanisho. Bimwe mu bikubiye muri iyi raporo bigaragaza ko mu mwaka 2019 imitwe ikaba kabiri 130 yabarizwaga muri Kivu gusa. Ibarura rya KST rya 2020 ribarura 122 mu burasirazuba bwa Kongo, ndetse igice kinini cy'ubugizi bwa nabi mu burasirazuba riterwa no gushaka ko imitwe yitwaje intwaro ko kubaho babinyujije mu gucukura imitungo kamere no guharanira gukomeza kugenzura ubutaka bwabo. Raporo kandi ikomeza ivuga ko ibikorwa byo guca intege izi nyeshyamba byananiranye, kandi ko iyo mitwe myinshi muri iyi igera ku 122 imaze imyaka myinshi ndetse yagiye ibyara iyindi. Barometre Securitaire de Kivu ni umushinga ucungwa ku bufatanye bw'itsinda ry'inyigo kuri Congo ndetse n'umuryango uharanira uburenganzira bwa muntu Human Rights Watch. Naho igitero cyagabwe na Boko Haram mu majyaruguru y'uburasirazuba bwa Nigeria cyahitanye abantu 16 barimo abana bakinaga umupira. Ibitero by'uyu mutwe ubusanzwe bikunze kuburizwamo n'inzego zishinzwe umutekano zo muri Nigeria, ariko haba jihadiste barashe grenade zikoresha roketi ahantu watuwe. Umuyobozi w'ingabo zishinzwe umutekano Babakura Koro yatangaje ko muri kamwe mu gace gatuwe cyane kitwa Gwange abahungu 9 bishwe igihe igisasu cyaturikaga mu kibuga bakiniragamo umupira. Ati: "Ku ikubitiro 4 barapfuye, ariko abandi 5 bapfa bazize ibikomere bikomeye bagize,
ndetse mu bice byinshi bya Nigeria abaturage babishingikirije igisirikare bakanakorana n'ingabo kugira ngo bagire umutekano. Wabyiboneye witwa Awana yagize ati igihe byabereye aho nakoreraga hari hafi nabonye ikintu gitukura kiza kiragwa gikubita benshi kandi kica abantu benshi. Kwa gatatu guverineri w'agace ka Borno yasuye abantu benshi bakomeretse mu mujyi wa Maiduguri ndetse Boko Haram ntabwo hari iryo tsinda ryonyine ry'abajihadiste rikorera mu karere. Kuva inyeshyamba zatangira mu mwaka wa 2009 amakimbirane y'abajihadiste yahitanye abantu 36,000 ndetse hanavana hafi miliyoni 2 mu ngo zabo. Naho ikigo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika gishinzwe imiti n'ibiribwa FDA cyasanze urukingo rwa Johnson & Johnson rwakorewe mu Bubiligi rushobora kurinda umuntu icyorezo cya COVID-19 atewe dozi imwe gusa, ni mu gihe izindi zari zisanzwe umuntu agomba guterwa dozi ebyiri. Urukingo rwa Johnson & Johnson rwakozwe na sosiyete yitwa Jacin ishamikiye ku kigo gikora imiti iki cyitwa Johnson & Johnson giherereye mu Bubiligi. Mu bakorewe higerageza byagaragaye ko mu minsi 28 bamaze guterwa urukingo nta n'umwe wigeze yitaba Imana ndetse nta n'uwigeze aremba ngo ajyanwe kwa muganga. Kwa gatanu aho ni ku munsi w'ejo nibwo hateganyijwe ko inzobere ziturutse mu Bubiligi zizahura n'abagize ikigo cya FDA kugira ngo hemezwe ko urukingo rwatangira gutangwa rukiyongera ku rwa Pfizer ndetse na Moderna. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Shimira Irene Ismail wari uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbibutse ko indi gahunda y'amakuru ari ku isaha y'3 z'umugoroba, nimuze gucikwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, mukanya gato Ndahiro Valence Papi arabageze muri studio abagezaho ikiganiro n'indurushundi.